Yesu ashimwe bene data abakunzi b'ikiganiro menye kuri abari mu Rwanda abari mu mahanga Imana yacu ikomeze kubagirira neza nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira Yohana 8:32 aratubwira ngo namwe muzamenya ukuri ukuri kuzaba batura Imana yacu rero ihabwa icyubahiro tugarutse rero muri ya programme yacu yo kwatura ubutsinzi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Uyu munsi rero turagendera muri Zaburi ya 72 9. Ndashaka ko twivuga hejuru y'abarozi. Ndashaka ko twatura ubutsinzi hejuru inkozi z'ibibi. Ndashaka ko twatura ubutsinzi hejuru abakorera shitani. Imana yacu nihimbazwe. Reka turi no murongo rero Zaburi ya 72 9. Biravuga ngo ababa mu butayu bazamwunamira. Abanzi be bazarigata umukungugu. Tuvuge ngo haleluya ababa mu butayu cyangwa se mwisi idafite Kristo mwisi yabatizera Kristo mu mahema y'abatarizera ubutayu igihugu kidafite ubuzima murabizi ko ubuzima ari bwo Kristo nuba ngo abapagani bagomba kudupfukamira oh haleluya hanyuma abanzi bacu ngo bakarigata umukungugu ku birenge byacu twe turabo gutumbagira turabo gukomera ariko abaturwanya ngo nabo kuri gato mukungugu ijambo riramfashije cyane nawe rigufashe tugiye kuryatura imbaro ufite ibitero by'abarozi urumva bakoresha amahembe urumva kurekura imbaro ufite ibitero by'abarozi inyamaswa zigusura nijoro ibikugendaho ibigusaza ibyo urumva bitumuka tugiye kuvugira ijambo mwibuke ko ari ijambo ry'Imana haleluya rero reka turyamamaze hanyuma haleluya kumva ibitero biturekura Zaburi ya 72:9 biravuga ngo ababa mu butayu bazanyunamira oh haleluya abapaga ntabwo ari abo kusumba ni abo kuncira bugufi baba bafite amafaranga menshi ni abo guca bugufi baba barize amashuri menshi ni abo kuncira bugufi oh haleluya baba ari abirabura ni abo guca bugufi imbere yawe baba ari abazungu ni abo guca bugufi uruhu kala y'uruba bafite rero nabo guca bugufi Zaburi ya 72:9 aba mu butayu mu gihugu kitagira ubuzima abo nabo kuncira bugufi oh haleluya ni mvuga bazaca bugufi ni nkora bazaca bugufi ni nsenga bazaca bugufi oh haleluya aba mu butayu bazanyunamira ni izina rya Yesu bindama maza ko ndo hejuru ntabwo ndo hasi aba nabo kunyunamira ndama maza ko nkomeye abandi barancira bugufi namamaza ko ndi umutwe abandi barancira bugufi ntabwo ndi nsuzugurwa hoya ntabwo ndi urwo gutabwa hoya bihakane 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 ntabwo ndi nsuzugurwa tubisubire ntabwo ndi nsuzugurwa hoya ntabwo ndi urwo gutabwa hoya ntabwo ndi urwo gukena hoya ntabwo ndi urwo gusabiriza hoya ntabwo ndi urwo gutungwa n'amadeni hoya oh haleluya ni uwo kuba hejuru abandi bakancira bugufi Zaburi ya 72:9 ababa mu butayu oh haleluya bazanyunamira ntabwo ndo gupfukamira abitwa ko bakomeye bo nabo kumfukamira abatunze ibyo ntatunze bifatika abantu bagomba kunyobora no kuntegeka nabo kumfukamira izina rya Yesu oh haleluya izina ry'Imana yanjye ryongere ishirwe hejuru namamaza ko nkomeye namamaza ko Uwiteka yankomeje namamaza ko Uwiteka yanzamuye namamaza ko Uwiteka yanyaguye namamaza ko Uwiteka yampaye amahoro ababa mu gihugu cy'ubutayu babandi batamenya Kristo nabo kunyunamira Zaburi ya 72:9 turacyabyamamaza bene data iri jambo ririmo imbaraga z'Imana ukurya turabohoka nimba ufite indwara ike nimba ufite igitero cy'ikuzimu kikurekure amamaze iri jambo ari kubahora bibiliya yavuze ngo Zaburi ya 72:9 ngo abanzi be bazarigata umukungugu nena rya Yesu oh haleluya namamaza ko nta murozi uzambasha bazajya barigata umukungugu ku birenge byanjye yo haleluya namamaza ko nta mupfumu uzaragura ngo amfatishe no bazajya barigata umukungugu ku birenge byanjye namamaza ko nta munyeshari uzanteranya ngo bimuhire azarigata umukungugu hasi ku birenge byanjye njyewe Uwiteka ntumbagize njyewe Uwiteka nyagure njyewe Uwiteka nyamamaze njyewe Uwiteka nshyigikire ariko
inkose zirura nizo kuri gatumu kungu kubirenje byanje kubirenje byanje hasi aba inkose zibibi abakome batashakira amahoro nanditse itangazo mu kirere cyanjye itangazo ku bagome bazari gatumu kungu kubirenje byanje itangazo ku batashakira amahoro murabo kuri gatumu kungu kubirenje byanje itangazo ku banyeshare murabo kuri gatumu kungu kubirenje byanje tangazo ku barose ibyo mukoresha byose simbyitayeho yitaye ku mana bacishije bugufi murabo kuri gatumu kungu kubirenge byanje letola mazamente l'église de tainemendra abarose abafamo inkoze zibibe n'abanyeshare abagome murabo kuri gatumu kungu kubirenge byanje nintambuka mu nzira mukamuhari muzari gatumu kungu kubirenge byanje nininjira mu rusengero mukamurwihishe muzari gatumu kungu kubirenge byanje ninjya mu isoko mukamucuruza mukoresheje imiti murabo kuri gatumu kungu kubirenge byanje ningera hano runaka mu nzi kobe cyangwa se uyu muntu akaba yiyoberanye akaba afite abadayimoni akorana nabo ibyo rusange biri gatumu kungu n'abari gatumu kungu kubirenge byanje nawe ucometse kuzimu za mbasha zaburi ya 72 9 ngo abanzi banjye nabo kuri gatumu kungu ku birenge byanjye imana yanjye himbazwe byamamare bigera ikuzimu muwo muhiga sindimo muwo muzafatisha sindimo abavuye ikuzimu n'ibivuye ikuzimu n'ibicometse ikuzimu ngo ibyo bicishwa bugufi hanyuma abemeye kubakorera ngo bantere bazajya bari gati imikungugu ku birenge byanjye imana yanjye ihimbazwe kandi ishirwe hejuru ubudahangarwa nibwo bungose imbaraga z'imana zisonze ngose ubona ubwo imana nibwo bungose mu izina rya Yesu haleluya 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 amen wo dukurikiye ukaba uri mu kinini ndwara ibyandiko tubwiye ati nkiza iki ngiki ihembererande kwe demoni mvuyemo uko umwuka w'Imana agenda gukoraho maze dufatanye nawe gushima Imana Yesu abagire neza ineza ya Kristo ntikabure ku mazina yanyu mu izina rya Yesu amen.